Sleep paralysis cyangwa se paralysie du sommeil umuntu yakwita kugagara mu bitotsi. Ni indwara yatumye bamwe batekereza ibishushanyo hamwe n'inkuru ziteye ubwoba. Aba bahanga muri siyansi batangiye kumva impamvu hari abantu bakanguka ariko ntibashobore kunyeganyega. N'impamvu hari ubwo bituma bakomeza gutekereza ibintu biteye ubwoba bitabaho. Hano hari inkuru ntoya. Nari nkiri muto mu myaka nka 10 ubwo byambagaho bwa mbere. Ire mu masaha ya kare mu gitondo hakibura amasaha ngo mbyuke njye ku ishuri. Narakangutse maze nshatse guhindukira ngo mve mu buriri umubiri wanjye uranga. Sinabashaga kunyeganyega, nari nagagaye kugeza ku mano. Nubwo ubwonko bwanjye bwatekerezaga neza, imikaya y'umubiri wanjye yari gisinzire. Nahise numva icyumba cyanjye gishyushye kandi gifunganye nk'aho inkuta zegeranye. Ngira ubwoba bwinshi, amaherezo hashize amasegonda nka 15 guhagara byararangiye ndabyuka. Nyuma namenye izina ry'ibyambayeho ko byitwa sleep paralysis. Mu buryo butangaje ni indwara isanzwe ibaho nijoro, aho igice cy'ubwonko bwawe gikanguka ariko umubiri wawe ukomeza kugagara. Nyuma y'ishusho ya mbere byagarutse kenshi, nibura nka rimwe mu majoro 2 cyangwa 3. Uko byambagaho kenshi niko byagendaga birushaho kuba bisanzwe kuri njye. Amaherezo bigeze aho numva ntacyo bitwaye. Ariko sleep paralysis cyangwa se paralysie du sommeil mu by'ukuri ishobora kwangiza ubuzima cyane. Ndetse kuri bamwe izana intekerezo ziteye ubwoba cyane zibitabaho, hallucinations. Umuntu w'imyaka 24 nawe uyigira twaraganiriye, wansabye ko mwita izina rya Victoria. Yibuka ko byatangiye mu ijoro rimwe ubwo yari afite imyaka 18 y'amavuko. Yagize ati, narakangutse maze nanirwa kunyeganyega. Nabonye ikintu gifite isura iteye ubwoba cyishe inyuma y'amarido, gisimbukira mu gituza cyanjye. Natekereje ko ninjiye mu kindi gice cy'ubuzima, ariko igiteye ubwoba kurushaho nuko nashoboraga gutabaza. Byari ibintu ndeba neza cyane nk'ibiriho. Abandi batekereza amagini, abazimu, ibiremwa byo mu isanzure, aliens, yemwe na bene wabo bapfuye. Babona ibice by'umubiri wabo bizerera mu kirere, cyangwa se kopi yawe ubwawe ihagaze iruhande rwawe mu buriri. Abandi babona abamarayika nyuma bagakeka ko bagize nko kubonekerwa. Abashakashatsi batekereza ko intekerezo z'ibiteye ubwoba bitabaho, hallucinations, zishobora kuba arizo zateye imyizerere y'abarozi n'imbaraga zidasanzwe mu Burayi bwa kera cyane, ariko bishobora gusobanura ibyo bamwe ubu bemera by'inyabuzima byo mu isanzure. Abahanga muri siyansi batekereza ko sleep paralysis ishobora kuba yarabayeho kuva igihe cyose umuntu yasinziriraga. Hari amateka y'amashusho agaragaza ibyo, kandi umwanditsi Melchior wo mu kinyejana cya 19 asa n'ushimangiye ku bitekerezo abantu bagira muri sleep paralysis mu gice cy'igitabo cye kizwi nka Frankenstein. Ariko kugeza ubu aha ni indwara yakozweho ubushakashatsi buke. Ballard Gerard, umushakashatsi mu bitotsi wo muri Harvard University, mu mwaka wa 2020 yarangije igishobora kuba ari cyo gerageza rya mbere ry'uburyo butandukanye bwo kuvura paralysie du sommeil. Ati, ni ikintu cyari cyarirengagijwe, ariko mu myaka nk'icumi ishize amatsiko yagiye yiyongera. Gerard ni umwe mu bashakashatsi bake cyane ku bitotsi ubu barimo gushyira igihe n'imbaraga zabo mu kureba kuri ubu burwayi. Hari icyizere ko bazagera ku ishusho n'impamvu n'ingaruka bakabona iki indwara itubwira ku iyobera risanzwe ari rinini ku bwoko bwa muntu. Kugeza ubu hari ubumenyi buke ku mubare w'abagira sleep paralysis. Ubushakashatsi ntibwabaga kenshi ndetse n'uburyo bukoreshwa atari bumwe. Ariko mu mwaka wa 2011 umuvuzi w'indwara zo mu mutwe witwa Brian Shaples ubu nigisha muri St Mary College of Maryland yakoze inyigo yumvikana kurusha izindi kugeza ubu kubibasirwa n'iyi ndwara ubwo yigishaga muri Pennsylvania State University. Inyigo yose hamwe yakozwe ku bantu barenga 36,000 by'abakorerabushake. Brian Shaples yabonye ko paralysie du sommeil iri kuri benshi kurusha uko byo byibazwa, aho hafi 8% by'abantu barengeje imyaka y'ubukure bemeje ko bayigize nibura inshuro imwe mu buzima bwabo. Uwo mubare uri hejuru ku banyeshuri ba kaminuza, aho basanzwe bayifite ku rugero rwa 28%. No kubagira indwara zo mu mutwe basanga barayigize ku kigero cya 32%. Brian Shaples nyuma yafatanyije kwandika igitabo bise Sleep Paralysis: Historical, Psychological and Medical Perspectives. Ati, ntabwo ari indwara itamenyerewe nk'uko bamwe babikeka. Iyo bimaze kubabaho bamwe babiha igisobanuro ko ari ibintu by'izindi mbaraga cyangwa bidasanzwe. Mu by'ukuri Gerard avuga ko impamvu iri kure kurusha gusobanuka. Ninjoro umubiri wacu unyura mu bice 4 by'ibitotsi. Igice cya mbere cyitwa rapid eye movement. Aha niho tugera tukarota. Muri rapid eye movement ubwonko bwawe buhagarika gukora kw'imikaya. Birashoboka ko buba bugamije ko wakora ibyo urimo kurota mu nzozi maze ukabibabaza. Urugero, niba urose usimbuka
wiruka, urwana cyangwa ukora ikindi gisaba umubiri kunyeganyega, bikaba byatuma umubiri uwubabaza. Ariko rimwe na rimwe nubwo abahanga b'ubu batazi impamvu igice kimwe cy'ubwonko bwawe kiva muri rapid eye movement mbere y'igihe, ibi bituma wumva ukangutse ariko ikindi gice cy'ubwonko kikaguma muri rapid eye movement nk'uko Jalal abivuga, ndetse kigakomeza gutanga amabwiriza ko umubiri ukomeza kudakora. Jalal ati cya gice cy'ubwonko cyakangutse gitangira gukora mu mutwe ugakanguka ariko umubiri ugakomeza kugagara udakora, akaba ariyo mpamvu ishobora kubitera sleep paralysis cyangwa se paralysie du sommeil. Reka dusubire inyuma kuri ya nkuru twatangije. Uwayivuze yakomeje agira ati nsubiye inyuma nkiri mu myaka 20 ya mbere nagiraga sleep paralysis buri majoro 2 cyangwa 3, ariko muri icyo gihe nta ngaruka zikomeye byabaga bifite ku buzima bwanjye, kandi kari akantu kadasanzwe mbwira inshuti n'umuryango wanjye. Muri ubwo buryo ibyambagaho byari bisanzwe. Colin SP, umwarimu w'umuvuzi w'ibitotsi muri University of Oxford, ati ku bantu benshi ni akantu kadasanzwe kababaho, bijya gusa nk'aho kugenda usinziriye. Abantu benshi babikora cyangwa se bibaho ntibajya no kwa muganga. Ni amatsiko aba ari mu muryango, ni akantu ko kuganiraho bagatebya, ariko kuri bake b'amahirwe make iyi ndwara ibabera ikibazo. Ubushakashatsi bwa Brian Shepres bwasanze hagati ya 15 na 44 bw'abagira sleep paralysis ibatera ububabare bwakenera kuvurwa. Ikibazo ubundi kibaho kubera ko uko twifata igihe paralysie du sommeil ije aho kuba yo ubwayo. Abayirwara bisanga umunsi wose batekereza uko bizagenda nigaruka. Colin SP ati ibyo bishobora gutera umunabi kuva mu ntangiriro z'ijoro kugeza bukeye, ukagira uruhurirane rw'ubwoba n'impungenge kuri ibyo. Ikibi cyane kikaba kugera aho wumva watewe. Kuri bamwe na bamwe byakomeye cyane, sleep paralysis iba ikimenyetso cya narcolepsy, indwara yo mu bitotsi ikomeye kurusha, aho ubwonko bunanirwa guha umurongo gahunda yo gusinzira no gukanguka, bigatuma umuntu asinzira ku bihe bidakwiye cyangwa se bitandukanye. Abaganga bavuga ko kukagara biba bishobora kubaho cyane iyo ubura ibitotsi mu gihe cyabyo, kubera ko umugenga wabyo aba afite ikibazo. Bamwe mu barwayi bagira iki kibazo iyo baryamye bagaramye, nubwo nta gisobanuro gisobanutse cy'ibyo kiraboneka. Ibice umuntu yibuka cyane iyo yagize paralysie du sommeil ni igihe byazanye no gutekereza gukomeye ibintu bitabaho. Ni ibi bintu bidasanzwe umuntu abona bitera ubwoba, gusa abahanga muri siyansi bavuga ahubwo ko ibi byerekana ibintu bidasanzwe ku bwonko bwa muntu. Igihe ugize paralysie du sommeil, moteri y'ubwonko bwawe itangira kohereza amabwiriza ku mubiri butegeka kunyeganyega, ariko umubiri ubona none ugagaye, bityo ubwonko niwe ubona ubutumwa ko ibyo bwasabye byakozwe. Jalal ati aho haba akajagari ubwawe uba wacikaguritse. Kubera iyo mpamvu ubwonko bugerageza kuziba icyuho maze bugahimba igisobanuro cy'impamvu umubiri utarimo gukora. Niyo mpamvu ibitekerezo byinshi by'ibitaho bizamo ikintu cy'ikiremwa cyicaye mu gatuza kawe cyangwa se gitsikamiye umubiri wawe hasi. Uburyo bukoreshwa cyane mu kuvura sleep paralysis ni ukwigisha abayirwara bigishwa ko ibya siyansi y'umubiri uyitera, maze bakizezwa ko batari mu kaga. Rimwe na rimwe ubuvuzi bukoresheje meditation bushobora gukoreshwa. Intego ni ukugabanya umubiri umunabi n'ubwoba ugira iyo ugize iyi ndwara. Iyo bikomeje cyane, imiti imwe n'imwe irakoreshwa irimo selective serotonin uptake inhibitors, ubusanzwe ukoreshwa mu kuvura agahinda gakabije cyangwa se depression, ariko ukagira ingaruka zo guhagarika bya bitotsi bya rapid eye movement twavuze haruguru. Ngibyo ibyo bamenya ku ndwara ya sleep paralysis cyangwa se paralysie du sommeil ibaho kandi itera abantu bamwe na bamwe kuri iyi si, bayigira nijoro. Kanda subscribe niba utarayikora, ukore like, comment na share, tujye tubana mu bindi biganiro. Nitwa Charles Gahigana, hasta la vista.